Tubahaye ikaze muri studio za KCM TV. Uyu ni wa mwanya tugiye kubagezaho amakuru yaranze icyumweru. Gusa muri studio za KCM TV ntago ndi jyenyine, ndi kumwe n'abatumirwa. Tubahaye ikaze batumirwa. Ego ndagira ngo dutangire ikiganiro twibwira abadukurikiye kuri KCM TV. Nitwe Mapro. Murakoze cyane KCM TV. Nanjye nitwa Batista. Murakoze cyane Batista, umeze neza? Tumeze neza. Yego. Nubwo ushiye umeze nabi, impeshyi yakomejeje. Yego. Uri kumva umeze gute muri uno mwanya? Urishimye ndabibona. Abantu badukurikiye. Nabwira abantu badukurikiye. Mwadutumiye kuri KCM TV. Yego. Ikindi twabwira kinini cyane bakurikira. Yego. Kurikira KCM TV. Yego. Ntabwo maze igihe nyikurikira, ariko ubu nagira amahirwe yo kuyikurikirana yigiramo. Yego. Udushya twinshi. Yego. Rero barya kintu nakangurira abantu badukurikiye. Yego. Muri aka kanya ndetse n'abazayikurikirana igihe kizaza. Yego. Yego. Abadukurikiye rero online, nagira ngo mbabwire ko uyu ni wa mwanya tugiye kubabwira amakuru mashya yaranze icyumweru. Gusa turibanda ku ndirimbo zasohotse, abahanzi Catholique twagiye twunguka. Nagira ngo mbaze Batista, ese Batista ukunda kumva indirimbo za Catholique? Urumva nanjye uko biri kose muri Kiliziya Gatolika ntabwo ndi umunyamahanga. Yego. Abakristo bayo wenda nubwo Yego. kuririmba ntacyo mbishobora cyane, ariko indirimbo ndazikurikira. Muri make ukunda kumva indirimbo z'amakorali agiye atandukanye? Ndagerageza. Ni ayahe makorali ukunda kumva, cyangwa se indirimbo za gospel zikunda kugukora ku mutima? Ni nyinshi. Urumva muri Kiliziya Gatolika ntawe nakubwira ngo mazemo umwaka cyangwa ibiri. Yego. Ziba ari nyinshi. Yego. Ziba ari nyinshi. Wenda wari ufite amakorali. Yego. Amakorali niyo ntabwo ari make cyane, ariko ntabwo urugero ari kuha Regina Pacis. Yego. Regina Pacis cyangwa Pacis? Tubwire neza. Regina Pacis. Rwose hano hafi ntabwo ari mu ntara. Ikorera ubutumwa hehe? Afura muri Paruwasi. Nzabasura. Bari abavandimwe nanjye ndabakunda cyane. Babasha kuhagera baze amateka mfite nuko baza bakora muri Kaminuza y'u Rwanda. Yego. Yahoze ari SFB. Hari ishami ry'amabanki n'ubukungu. Yego. Korali no kunguba atarikiri abanyeshuri, harumva ni korali ishingiye ku banyeshuri cyane. Yego. Rero byari nuko hari abantu bikusanyije nyuma y'uko abanyeshuri badahari. Yego. Bizemo noneho bakaba bakora ubutumwa kuri Paruwasi ya Gikondo. Korali zo urumva ni nyinshi, za Korali Kigali, urumva ni korali ya kera, ni korali twavuga y'abakurambere bandi makorali yose. Abakurambere. Jesus Renyati, Kaza Zake, n'abagenda kurikirana. Yego. Yego, urakoze cyane. Kambanze mbaze Aimable, gusa ngo ufite ibibazo byinshi byo kukubaza uyu munsi, ninjye nawe cyane. Numva ari nk'ibyo muri Kongo. Oya, nta bibazo byinshi byo muri Kongo. Gusa nagira ngo mbaze Aimable, uri kwiyumva ute ibibazo ngiye kukubaza? Mbere ubimbaza nta kibazo. Oya, mbaze ibyo ushaka. Nagira ngo nkubaze, mu ndirimbo zagiye hanze vuba ni iyihe yakubereye nziza cyane?
gusa urakukubaza ngo niyihe yakubereye nziza cyane abantu bakibaza ngo ese izo ndirimbo nizi watubwira izo ndirimbo then ukatubwira ngo iyi ndirimbo narayikunze cyane kubera iyi mpamvu ndebye wenda nko muri mu byumweru bibiri bishize kizemo n'izo turi buvuge yego ni ku giti cyanjye iyi ndirimbo nahitamo cyangwa se numvishije inkombe ni indirimbo itwisiza ari imisozi yarimbwe na kwaye isanzwe ra yego aranjuma yayo aranjuma yayo cyane n'amagambo ndayazi isanzwe nyazi yego ariko umva yaranje ni bya numvishe biryoheye none n'uburyo yari icuranze cyangwa niwe wayicuranze niyo mpamvu wayikunze cyane ngewe ntabwo indirimbo nacuranze njya numva nakumva nyine zingakamo cyane numva ziba zandukije nka kwa kundi umuntu ateka bajya kurya agahita asinzira oya se kandi niyo ngiyo ese muri izo ndirimbo zose hari nk'indirimbo imwe yakubereye nziza igatuma ushaka kumenya byinshi kuri iyo korali yayisohoye iyo ndirimbo rero iri navuga yuko indirimbo namvishije ngahita numva nshatse kumenya ibintu byinshi kuri iyo korali yego ni Sanctus ya Sadiki yego yasohoye na korali yitwa ngo Friends of Mary Friends of Mary ako kazina ni keza y'inyamata yego byatumye ncukumbura mbona ibintu byabo byinshi cyane mpita mbona yuko ikorali nyine iri muri korali zikora ariko wenda zitajyaga kuko urumva kenshi na kenshi hagiye kuri korali za hano muri Roma yego bigatuma hari korali zimwe na zimwe ziba zifite nyine zikora ariko tutitayeho cyane iyo korali akarinki nabonye nyine mbona iyo Sanctus isanzwe nyizi ariko nzi ko nyine ari Sanctus isa n'ifitemo utuntu nyine dukomeye dusaba korali nyine ifite imbaraga ifite abantu benshi kandi amajwi yose yuzuye ayataka yasimba ku buryo nyine soprano idakomeye kandi ishobora gukora afatira iyo ngiyo rero navuga numvishije bituma njya gushaka iyo korali mpitamenya nuko yanasohoye n'indi ndirimbo bahangaha iri mu ndirimbo nayo turi buze kubwira abantu abo bantu ariko n'imbaraga seke kari gapfundikiye wa meta nkamirira rimwe umuceri mena umuceri okay reka deye kwikora yitwa Friends of Mary yasohoye iheruka gukora indirimbo muri studio yitwa Nzabura Gusingiza Nyagasani iyo ndirimbo yahimbwe n'umuhanzi witwa Bahati sinzi ko turamo Bahati buriya saririmba muri Lenya yego nibyo mbwira byanze bikunze kuba uvuze Bahati na Lenya harimo byanze bikunze isano rya bugufi ngombwa nuko ari mu Rwanda ari mu Rwanda ariko ntabwo wibeshye ayiririmba muri Lenya ariko nuko na none udashaka kubimbwira abantu mudukurikiye nkeneye comment y'ahantu nshaka no kumumenya n'umusitari mu ndirimbo ze Bahati ruririmbo Batista Ramozi bariganye narize nawe yaringiye muri point nka Batista nanjye nayiririmbye utaza ku nawe yaringiye muri waba murazanye oya kubya nke yanjye biraho gusa niyo nzayikunda kuko ndirimba neza muri abana biwacu ese ntabwo basohoye indirimbo ko turatubwira nabo utatuhari mwenyine nanabatumiye bose bari hano cyangwa tuzaye kugikorera wiririmba ntabwo twabagora nabo bana oya nzabatumira nta kibazo noneho rero iyo korali iririmbira i Nyamata
nagerageze gushaka nyine amakuru. Iyi ndirimbo yabo nayimenye kubera yuko nari maze kubona Sanctus baba bamaze gusohora. Umuntu yarampaye link ko yayisharinze kuri imwe Rwanda, ndayibona mbona ndabuye no korali, ndasanga nyine muri minsi yashoye iyo ndirimbo nsanga yahimbwe na Bahati Weraris. Mpita ngenda nyine nshaka amakuru yayo menshi. Korali isa nawe yihagazeho i Nyamata, ndabona yuko ishobora kuba ifite abafana benshi i Nyamata, ariko urebye ntabwo ari korali ya hano mu mujyi, ariko kuba yarakoresheje na concert, kuko nabonye yarigeze gukora concert, ndabona abantu bari buzuye sale, ndabona yuko ari korali ishobora kuba yihagazeho i Nyamata. ni ukuri ndabona n'abanyamuziki sanzwe nzi, nyine abanyamuziki bavuga ngo ni abanyamuziki nyine babyumva nabo, ndabona yuko ishobora kuba ari korali ikomeye, ahubwo wenda ukaba ari uko tutabizi kubera gusa ntarabyibagirwa, nagira ngo mbwire abadukurikiye ko ushaka kureba izo korali ngo urebe nimba ibintu twakubwiye ari byo, turaza gupininga linki z'indirimbo zabo muri comment. Namwe ni ukuri twishimiye ko muri buzirebe mukazishimira. Tugikomeza nagira ngo nkubaze, ese urebye imiririmbire ya korali ziri gusohora indirimbo muri ino minsi, uri kumva? Yego ndabyumva cyane. Urebye imiririmbire ya korali ziri gusohora indirimbo muri ino minsi, korali uri kubona intumbero nziza. Ikibazo cyiza cyane, gusa iyo hajemo kurankinga, gerageza urankinga, gerageza gukoresha ubwenge cyane, kubera yuko mba mbizi neza yuko harimo abantu babibona cyangwa se babyumva bakabyumva nkaho ari ihame cyangwa se ari ikintu nyine hari siyansi yabyemeje, ariko ntabwo rimwe na rimwe wari gutekereza kandi tunateganya. Muri izi korali zose tumaze iminsi tubona zisohora indirimbo, nagiye nzibona mbonamo indirimbo nanjye zagiye zintungura koko, nkabona zifite gutera imbere byihuse, cyangwa se zirimo zirashyiramo imbaraga, ariko icyo kibazo ndashaka kuzagihuza n'iterambere ry'umuziki mu kwegeranya tuzakorana mu minsi iri imbere. Nabwo wenda ntabwo tuzarankinga, ariko nibura ninjire mu makorali mvuge n'abayobozi babo, nyine mbenye intumbero yabo, ko buriya korali hari igushuka igasohora nk'indirimbo none ahangaha igatwika ejo igahita izimira. Ni icyo gihe numva nanjye ni ukuri ukomeje kubatera amatsiko menshi cyane. ahubwo unyemereye ngewe nabwira abantu yuko hari indi korali yasohoye indirimbo yitwa Kristo akuzwe iteka, ni korali y'Inyagatare. Ntabwo mfite amakuru menshi, uretse wenda abantu bakeya nabonyemo b'abanyamuziki nsanzwe nzi. Nabonyemo Chris wamuzi, ntabwo wamumenye, kumva giye abanyamuziki nabonyemo Chris, Padiri ndamuzi nawe, nubwo ntayiziho byinshi, ariko ubona nyine bakoze indirimbo nziza twarayishimiye. Ntabwo nyine njya muri detaye zayo, ariko nyine basohoye indirimbo kandi bayisohora imeze neza. Indi korali rero navuga yasohoye indirimbo ni korali yitwa Magnificat, nayo ikora ubutumwa ku Gisenyi. Magnificat yo noneho ndayizi, cyangwa nuko usanzwe umva ijambo Magnificat? Oya, ndayizi imba yasohoye indirimbo yitwa Duhabe Umwami wacu Yesu Kristo. Ni indirimbo isanzwe izwi mu kiliziya nayo, ariko bayisubiyemo bayikora neza vraiment. Nakunze video yayo, audio yayo imeze neza nayo. Nabonye byose ari byiza, bayikoze neza. Ntabwo mbazi cyane ngewe, wenda urabazi, ariko nayo nabonye ari gukora nyine icyizere yo ku mucanga, ariko urumva gukora video zabo biraborohera, biroroshye pe, benshi bakorera video bitandukanye wenda natwe
urase wakubwira ngo kwiga ku Gisenyi wagiye ugasiba Kigali njye kubayo najya kubasura nkagaruka i Kigali. hari indi korali izo wenda muri izo korali nyinshi twagiye tuvuga ni korali zirimo zatanga icyizere cyangwa se navuga zirimo ziragenda zizamuka nazo zishyiramo imbaraga kugira ngo zizamuke. ariko hari indi korali noneho wavuga wenda ko aba ari icyitegererezo kuri benshi cyangwa se kuri amakorali yandi matoya yitwa International. Yego ndayizi. Uzimoni Elise sawa nanjye hari abandi nzi na Glory na Ange bazi mbese ubu ni abakobwa uzi gusa na Oleste abo barahagije n'ubundi wamuhereyeho ndabizi Oleste ariko n'ubundi arabizi ko dukunda indirimbo ze ko tuzikunda ariko nyine hari ukuntu umuntu amusapotinga kuri like share and comment nta rukundo rurenze ruriya kuriya tuba tumufana. Batista ndamusharingira ahubwo ibintu njya nkusharinga ujya ubireba uramusharingira no kuririmba nabi ikibazo wenda ajya aha sapota abaririmba neza. ntabwo rero wajya gushaka gusharingira umuntu ugasanga nta kintu usharinga. ntabwo namenya byose ariko Ange Giselle ariko wavuze Ange muri Keri Ange muri Keri se niwe mufana wawe ibaze ko tumubajije hari undi mu Ange ushaka kuririmba atanabizi ibaze nzabimenya ariko ni nkuru. iyo korali rero yasohoye indirimbo yitwa Roho z'Intungane ni indirimbo baririmbye muri concert baheruka gukora bari barayibitse ntabwo babanje gusohora izindi barayisohora ni indirimbo biyumvishemo cyane. yego wenda bavuga yuko biriya biragoye kwanariza nyine abantu n'igihe umuntu ayishyiraho bitewe n'uko wenda aririmbamo bitewe n'uko wenda bazanye nk'uko wenda uzi Oreste aririmbamo ugahita wumva yuko nyine ugomba gushyiraho comment nziza ariko n'ubundi njye nibyo nanjye na amahirwe kubera ko ni byiza gutera abantu kuhaje kugira ngo barusheho gukora si ngombwa kwaca intege. oya none se urambye ngo njye kiraho comment mbi oya ntugajye comment mbi nyine icyo nziza nyine niba ari n'akantu k'inama yose wabagira wenda timbura ni umuntu wenda ubahitiramo uniforme utaha azabyiteho ko natwe turi gusaba comment share and like kuri no channel no kuri ya KCM ko nabonye baba batatworoheye twebwe ni ukuri bafana bacu turabakunda abadusabye indirimbo namwe mutegereze tuzaziba ariko ntujye dusubira comment ntabwo njya nzisiba ujye tureka ukuntu abafana bazandika niko zihora zimeze niko ziguma zimeze. gusa tutarasoza nagira ngo mbaze Batista ese ni iki kintu ubona kuri korali ziri gutera imbere n'umwihariko ikindi wenda kuri izo korali ziri gutera imbere mbonye utekerejeho cyane gusa urabibonye ko ntekereza nabibonye pe utinze no kunsubiza gusa uri kumbwira izo korali wanambwira indirimbo yagukoze ku mutima. Erega KCM bagira show buri wa kane bishimiye ko bazanayikuririmba wa kane buri wa kane ubu turi ku wa mbere mu ndirimbo wenda twavuga zasohoka muri ino minsi ishize hari indirimbo batubwiye zasohotse muri kino cyumweru gishize ndetse no muri iki ngiki iriya ndirimbo buriya batubwiye korali ziri gutera imbere ariko iriya ndirimbo yose muri ino minsi iri mu kazi kuri respect kuri care respect kuri bo
wenda niyo ngiyo mwumbajije ni ukuri nakubajije imwe ko yatubwira nini nge nanjye nambwira indi urumva afite amatsiko ariko aza kubahiriza ndera ndekende okay reka mbubahe mwese indi mutavuze yego imaze iminsi nayo nk'ibyumweru bibiri Gloria Regina Pacis Finally Batista araririmba yego muri comment mudufashe mutubwire iyo ndirimbo ashatse kuvuga ni Batista indirimbo ashatse kuvuga ni gusa ariko mu by'ukuri numvishe ko ari Gloria Regina Pacis ariko ikintu cyo njye niboneye muri iriya ndirimbo harimo gucurangisha bihagije, harimo umwana w'umukobwa nabonye ufite impano yo gucuranga birande haba muzamu isimu kugira ibibazo nawe atubwire iriya mpano niba yarayisanzwe cyangwa niba yarifashe kugira munsi ikigaragara niyo umubonye ubona afite impano yarayivukanye. Dusoza rero Batista urakoze cyane, ndagira ngo mbaze Aimable hari ikintu cyo nshaka ko twagira nk'umuco wo muri KCM tukajya tuvuga comment imwe muri izi ndirimbo nziza twabonye. Ese niyihe comment nk'imwe waduhitiramo muri izi zose, muri izi ndirimbo zose zimaze igihe ziswa? Okay, ariko numara no kwihitamo buri urambwira impamvu bikubwiye. Yego unabwira iki? Yego comment uno munsi twabahitiyemo ahubwo wowe waduhitiyemo. Okay, iyo nabahitiyemo reka nyibabwire. Ni comment bashyize kuri Sanctus yaririmbwe na Kwade Kigali muri Mesi. Umufana yaravuze ngo mujye mwihangana. Byaba byiza uwo mufana tuvuze n'izina rye. Yego, yitwa Murwanashyaka Ephraim. Wow, Ephraim, hi. Yaravuze ngo mujye mwihangana muzi wacu mu byaro twakwishimira kubabona. So impamvu nayihisemo rero nukubera yuko kora nyinshi z'i Kigali abantu bo mu cyaro bazishinja yuko zitigeze zigera mu cyaro, wenda kuvuge ngo kora wenda de Kigali kuririmba ahantu muri centrale hahandi bacana moteri, hahandi bacana moteri uzima za moteri bogoshisha mu cyaro, atari umuriro wenda cy'urugero muri centrale itarimo sima itarimo amakaro, bakagenda nyine bakenjoyinga n'abakristo abarimba nta nibanga cyangwa barimba bo babaye ariye wenda ariya zijyamo mabuye. Urumva mu by'ukuri abakristo birabashimisha cyangwa se ni motivation ku makorera bakizamuka cyangwa se kubereka yuko ibintu nabo bishoboka nabo bashobora kuba. Ambwira kandi twigeze kujya kuririmba kuri abanyeshuri, tujya kuririmba ahantu muri centrale nyine kumva abanyeshuri twari muririmba neza, muri abana neza nyine ubona bishe. Ni ukuri turabasabye korali ziri gutera imbere mujye mwibuka ko na hahandi muri za centrale zidafite umuriro, zidafite abaririmbyi bari ku rwego rwo hejuru, ni ukuri barabakeneye ngo mubafashe gusingiza Imana. Turi gusoza rero nagira ngo mbashimire mu mwese mwari mudukurikiranye online kuri KCM TV, ngira ngo mbararikire n'ubutaha kuzabana natwe. Bye.